Umva wangu. Sha nimutihana muzabona ishyano. Nimutihana muzabona ishyano. Kubera iki? Muzabona ishyano n'ukuri ko Imana izabahana kandi izajya ibahana ibyo mukora. Kubera iki nyine mbwiza? None si uvuga ngo ufite ikibazo ukambwa ngo ufite isima ukambwa ngo ugure isima. Na ugura isima kuri mwapanze n'ibitaka. Ubu ubona amafaranga nk'ariya kuyarya mamona yabamarira iki? Nayikugurishije. Uri he? Umva nkubwire. Nimutihana muzabona ishyano. Nyine ndakubaza uri hehe? Umva nkubwire. Nimutihana muzabona ishyano kuko nyine uri hehe? Ntabwo ibyo bintu bigira iherezo ryiza. Uri hehe nyine? Ndi Masaka. Uri Masaka hagana he? Ipari. Umva rero reka nkubwire. None se niweho wejo? Baguhaye iyo sima ryari? N'ejo n'uyu munsi? Imifuka ibiri imwe bayimpaye ejo bundi indi 3 bayimpejo. 3 bayiguha? Ejo. Ariko reka nkubwire. Buriya ibintu biragenda bikagenda ariko bikagera igihe. Eko ntiwayishyuye none se kutayishyuye ubundi ufite ikibazo? Ntabwo nayishyuye. None se ibiri ejo buri ntabwo nayishyuye. Ngabibaza yuko warayishyuye ni 3 none wayikurira angana ki? Iyo mba narishyuye 3 nibwo mba ndikurira menshi. Ubu ntawe ari buzahore. None se sha ko nabonye uri muri abasore mwagiye muhinga cyangwa mugakora ibindi bintu. Kuvuga ngo isima tuba tuyifite ariko noneho iyo dushyiranye nyine tubahibya nyine. None se mukamubona ibyo bintu bizagira iherezo ryiza? Ni byiza none se ko nawe uba ushaka kugura ibintu kandi uzi ko ari byiza. None se byari bwiyo cyangwa wambwiye ko ufite ikibazo cy'umunyeshuri ndabikugurira? Wambwiye ko wayisaguye. Wambwiye ko wayisaguye ndayikugurira. Ndangiye kuyikugurira. Ubwo rero kumva nkimara kukubwira ko nayisaguye. Daboro wahise ukora amakosa ugura ibintu nawe utazi ngo bivuye hehe ngo bimeze bite. Kandi dore ikindi urumva uturanye na kenkayori pe. Ni impamvu yawe. None se urumva ari njye nawe wakoze amakosa arenze. Ibyo ndabyumva. Iyo umuntu akoze umuntu mu mufuka aravanga ubu nawe ukoze mureba he? Turi kumvikana? Ariko umufuka bitandukanye n'ibyo. Nyine manza wumve. Umuntu avuga ko aravuga ati we nakoze mureba he? Ubwo rero nyuma y'ibyo ngibyo birashoboka ko kuko nawe ushatse wambwira uko ushaka. Ariko nyuma y'ibi ntabwo ibigira iherezo ryiza. Ibyo nashatse kukubwira. Iherezo ni ribi turabizi. Ubwo bizi ntacyo. Turabizi pe ariko nyine. Oya ntacyo ibyo birahagije ubwo bizi ntacyo. Oya turabizi ntabizi. Wesa. Nakundira wihangane rwose bira 10,000 wampaye koko wa mugabo we. Ubwo bintu byo bimarira kuri. Ubwo si ubwo uwo mwahura wamuha 1,000 cy'ubuntu. Nakimuha pe afite ikibazo. Nakimuha sevre kuko mbanzi ko nanjye nayasa abantu mu buryo butemewe. None usanzwe ubikora. Narabazenye mubwira ahantu ujya kureba imifuka 200. Imifuka 200 sino kuvuga ngo nibanga mbwira niba urimo neza ushaka kumenya ukuri kwa nyako. Oya si ngombwa. Nakurangira umuntu namuhaye imifuka 200 rwose. Yego. Genda mushyira aho ngaho nohereza utuntu gutyo bakubita aho ngaho. Agera sitoka. Avuga rwose ngo arashaka kubaka kenkayori. Kenkayori ivuye mu iyo boro. Ndamubwira ati kenkayori ahubwo niwe uzagira iya mbere mu gihugu. Yego. Gure yabonaga muhereza umunsi uramuhaga fendi. Atazagira kenkayori yendutse mu gihugu.
rwose ati niyo kenkayori uzaba igize irenze izindi mu gihugu uko ngiye kuguha imifuka ku buryo nabwo uzambwira kandi koko kubera ko hari umuntu uraho nyine utagira ikintu azi naramuhaye bigeze igihe arambwira ati rekera aho amafaranga anashiriwe gusa arashirirwa neza burundu noneho ikintu gitangaje yagiye kugira ngo agire noneho akodesha inzu ashyiremo kenkayori bamugaba ibyo bintu ntabwo byujuje ubuziranenge bajya bafata ibifuka bigacika bajya batera ibifuka bigacika weya ntabwo byacitse binameze neza urasekeje n'ubwo rwose wegera ntibukubeshya se ikibazo rero ikibazo ni uko ndi kumva mwene gwacu ukaba nuburiye wagiye umaze ukagenza ukanabutubura uwo ari we kuko numva tuvuga rumwe shaho ko wasanga tuzanahura no mu ikaritsiye rwose buriya nashaka kuguha nawe nk'imifuka 100 nabonye kure yifata sinzi rero niba hari umuntu wakurabuye ayo wabonye narese nabonye urimo neza nzi ko 100 ugomba kuyifata ariko se irinde akubwiye ubundi mwizuku ubundi ngewe wewe ntabwo wari ubizi reka nkubwire ubundi nkunda kugura ibintu bitandukanye nk'uko nguko ariko nkagira n'amakenga iyo ari bifite inyandiko tujyana inyandiko iyo bitafite inyandiko nka biriya ngira amakenga buriya ejo iyo ngiye itatu yaraje imaze kuza mbere yuko nyashaka kuri telefone amanza ndareba uyu muntu ambwiye ko afite ikibazo n'aya mafaranga arimo afata umufuka wese mugura gutya na gutya ndamanza mbwira umwana ndamubwira agenda umanza ushingemo icyuma ashingamo icyuma azana itaka ndamubwira agenda ushingamo yazanye nimugura asambura n'itaka uravuga uti nuko karabaye ubwo ndavuga ngo wibyaye imbere ariko inyuma ntuyajyanye ubwo kandi wasanga waragiye ukavuga uti ngiye gutera abantu basange ahantu bategeye niho bari ubu se ndi umwana ni ibi utarabigize aho ngaho ndumva ujijute none se abantu benshi ukibara kugira gutyo reka nkubaze ikibazo niba nakubwira ngo amafaranga reka bayakuzanira ukabyanga ngo nayo uni kuri telefone ubwo urashaka kumbwira ko ubwo nakwirwa ndushya abantu bagiye kurebera aho ibintu wabitangiye ubwo urumva utekereza ko wanambuye nakumvise uragijute pe ntushake umwirege kumbwira ibintu byinshi buri aho ngaho ukimara kumbwira uti ngewe ukimara kumbwira ngo amafaranga bagushyire kuri telefone sinahise numva bitavamo aho ngaho mpise numva yuko urimo neza ubwo navuze ngo amafaranga bayazanye mu ntoki uhita wumva ko byagakunda aho ngaho buriya ubundi iyo nyimara kuguhera hariya ako kanya umunyegare atambika nanjye ndimo ndagiserera ajya kukugeraho nanjye maze kugera nko mu birometero 3 ubundi nyicara neza